yarazaga papa akadufungirana yo ntumubone yanatuzana n'ikintu papa akabifata akabimena. Mama yarandebye aho kunsubiza ahugararira yo mama agenda yarambwiye ati ishi uzarere barumuna bawe uzabiteho mugenda atazamamare. Yego papa nsanga mu cyumba arambaza ati se waciye imyeyo ari papa wawe papa ndamubwira ati nyine ako papa uranshaka iki ko yamfutse ikiringiti mu maso amaze kumfuka ikiringiti mu maso kuko nyine ntabwo nigeze mbona ubwambure nari mfite ubwoba birumvikana ndi no kurira nimba ari imana basi yajyaga ngo inabare nimba imana yavuga ati reka basi umwana muruhure kuko nari mfite ikiniga cyinshi numva narira numva basi ubuzima bwanjye ntabwo nyifite pe numvaga n'isi nayirambiwe barwaniye telefone Debora asunika papa akubita umutwe ku nzu none akimara gukubita umutwe ku nzu papa mbona asa nk'uwo ubwonko sinzi ukuntu nahise mbona abaye arabanza aranurisha ndamubwira ati mu makeri hari ibyo papa asigaye ankorera amaze iminsi ankorera muri iyi minsi ati ni ibiki ndamubwira ati papa amaze iminsi ansambanye yarabyumvise yarafite telefone mu ntoki ihita itakara hasi irameneka pe niba wenda nk'igihe namusabaga ko tagisi nayingurire nabwo bigasaba ko wenda nkoresha n'udutambaro kuko nayo nsigaye niheba nkigunga mbese nkumva sinzi icyo ndicyo. None se shi murumuna wawe Debora bafata mwari yaramaze gusambanya inshuro zingahe? Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze murere mu mpande zose z'isi ndabasuhuje aho muri hose abari mu Rwanda East Africa nago nakibagirwa abari muri diaspora no kuri nange ndabakunda akora mu ndahwema kungaragariza urukundo umunsi kundi bose batwicaranye umwana w'umukobwa navuga ngo murabona ko akiri mutoya ikiganiro tugiye kugikora murabibona ko imvura yaguye kuva kare rwose tumaze umwanya munini dutegereje ariko yanze guhita nundi tuvuga ati reka dufate icyemezo ikiganiro tugikore dore ko n'amasaha yaragiye. Umwana umeze gute? Meze neza. Umeze neza cyane? Yego. Ugiye gutangira utwibwira none twinjire mu kiganiro cyawe nyirizina. Banyita Ishimwe Sabrine. Ishimwe Sabrine. Sabrine avuka mu muryango w'abana bangahe? Avuka mu muryango w'abana babiri. Babiri? Ni wowe n'undi wundi ubwo muri babiri? Turi batatu. Muri batatu. Kundi se wari umwibagiwe. Undi wari umusize hehe? Arahari nta kibazo. Cyangwa waruvuze babiri n'abasigaye inyuma yawe? Umukuru ni nde? Njyewe. Bucura afite imyaka ingahe? Afite imyaka icumi. Icumi. Muri abakobwa harimo umuhungu bimeze bite? Muri abakobwa twese. Muri abakobwa mwese. Hanyuma hari ubuhamya wenda uyu munsi ufite navuga ngo benshi baraza gukuramo isomo ari abatoya ari abakuru ndetse ari ababyeyi reka mvuge ngo ingeri zose turashaka ubundi duhere mbere ubundi navuga ngo muri abana batatu ariko navuga ngo mwirera turashaka none tubwire byagenze bite ese ni ukubera iki uyu munsi mwirera mama byagenze bite hari umuntu ukurikiye iki kiganiro ariko utazi amakuru cyangwa se ubuhamya bwawe nubwo nanjye mwamamagaye ntago nari mbizeye ko uyu munsi noneho tugiye kubiganira kuri kamera n'abandi babyumvireho mwanganirijeho gatoya. Ndatangiye avuga 2016 ubwo mama nabyitaho ko wenda nyine ko mbizi ubwo navuga ko yadutaye mama yabataye byagenze bite ntago wenda nzi uko byagenze ntago nzi ngo ni ukubera icyo yadusize ntabwo nabimenya pe icyo nibuka ko yaragiye amara imyaka myinshi mbese adahari tukajya tubaza papa ngo mama yagiye papa akatubwira ati mama wanyu yabaye ikirumba yarabataye tuguma gutyo mbuni
mvuze muri makeya mama yadutaye mfite imyaka itanu. Imyaka itanu? Eh. Hanyuma ninde wababwiraga ko yabataye, ni papa cyangwa se mwabyumvaga mu bantu? Ni papa n'abantu nabo barabivugaga. Twadutuye agenda twadutuye hano Kimihurura. Yego. Mu Kisilamu. Ubwo rero ubwo nyine twakomeje kuba gutyo rimwe bibiri na cumi n'icyenda mama yigeze kuza ari ku itariki ya mbere z'ukwa mbere kuri bonano bwo yaraje aradusura. Aje ageze mu rugo papa barashwana, papa nyine ambwira ati na hano n'abana bawe bahari subiri yuvuye. Ako amakuru twumvaga yuko nuko twumvaga ko nyine papa na mama ari byo bari barapfuye, ariko twebwe abana nyine batarashatse kubitubwira bakabibahisha. Papa rero akatubwira ko yuko mama yabaye ikirumbo, mbese ingo yanze nyine ko kutubana nyine. Yego. We niwe wabasaga papa cyane ko ari we mukuru ate se papa mwapfuye iki na mama? Ye naramubazaga papa kahubwo akaba yakenda no kumwubika. Yo. Ariko nyine kwanabonaga papa adafite kuba yabimbwira, nkabona we ubwiwe na muhate afite wo kubimbwira, nanjye ndavuga ati wenda kambyihorere nkomeze ubuzima wenda nk'ubwo mbaye mumpfe kuriya kintu. Yego. Ariko nyine nagumye mfite agahinda. Birumvikana. Nibaza impamvu mama yadutaye, ariko ntabwo nari mbizi pe. Kugeza na n'isaha ntabwo ndamenya ikintu mama yadutaye. Yo. Ubwo rero nibwo twaje kuva aho ngaho twabaga twimukira ahandi hepfo yaho ahantu bitaga mu Gashira. Tubayo 2019 na mama yaje kuza kongera aza kudusura. Papa aramwirukana nanone ho baranashwanye, papa mutera amabuye. Mbese ni ibintu byinshi bitangaje biteye. Muri kureba abana? Turi kureba. Mwebwe kubera iki mutabazaga mama ati se mama bimeze bite, kubera iki ihangane? Sibyo, ihangane, komera. Ko nabivuga mama nawe ntabwo yari afite amagambo yo kuvuga. Yego. Natwe ubwacu ntabwo twamwegeraga, yarazaga papa akadufungirana ntumubone, yanatuzanaga n'ikintu papa akabifata akabimena. Ubwo rero nibwo mama nyine yaje kubona ko bidagishobotse kutubona, mama aragenda arahera ntitwakongera no kumubona. Yego. Twicara turindira ko mama yazaza wenda no kongera ngo adusure. Uri kumva ko nari maze kugira imyaka 13. Yego, yarabataye mufite imyaka 5. Ntangiye kuba mukuru nyine. Ubwo rero mama yaraje yongeye kuza. Yaragarutse nanone. Hashize nk'ukwezi ibyo ngibyo bibaye. Yego. Aragaruka papa noneho mbona aramwakiye nta kibazo nyine. Kwa ko nyine nari two duhari. Yego. Noneho yaje twese turi hanze turi gukina. Noneho ntiyabafungirana. Maraza twanga kumuvugisha bitewe n'umujinya twari dufite n'agahinda. Birumvikana. Mama twamubwiye nabi. Mwamubwiye ngo iki? Mama namubajije ati se mama kubera iki wadutaye kugeza n'izi saha? Yegereze mikoro. Kugeza n'izi saha kubera iki utaza ngo tubane? Ndamubaza ati se basi ufite undi muryango urera niwo utuma utaza ngo tubane? Yego. Mama yarandebye aho kunsubiza ahubwo ararira. Maze kurira mbona nyine njye nkwangiye nk'umwana, nagize ngo wenda ni umujinya w'ababyeyi. Yego. Mama ndamubwira ati kuri kurira utansubiza. Mama nyine papa baraje, papa barahagurutse aho ati mva mada wiririra imbere y'abana banjye utabatera agahinda, genda usubire iwawe. Mama yanga kugenda aho ati reka mvugane n'abana banjye. Papa ajya kuzana umuyobozi aho ati abwira umuyobozi ati uyu mugore yananye n'abana nanagarutse kuza kubatera agahinda. Umuyobozi ikintu bwakoze bwabwiye mama ati nagende kugira ngo
kugira ngo nyine papa abone amahoro. Yego. Mama yaragiye amara igihe kinini na none ataza kubera nyine agandara afite avuga ati abana banjye basi babona ko ndi umugome. Yo. Navuga ko wenda mama, mama nubwo wenda yagiye ko yagiye ababaye pe. Yo. Ubwo rero nyine natwe twakomeje kumvira papa ibyo atubwira, inzira tunyuzamo, ibyo adutegeka byose tukabyubahiriza. Yego. Ubwo rero papa nibwo baje kumuha randevu yo kujya I Kabgayi kwibagisha ijisho. Papa wawe. Papa. Agiye adusiga ku baturanyi twiga. Twigaga hano mu Rugando. Yego. Nengeze icyo gihe nengeze mu wa kane. Barumuna banjye biga mu wa mbere. Ubwo rero twagiye tuba kuri uwo mama. Yagiraga inama nyine mu rugo rwe yororaga amatungo tukajya nyine tujya ku ishuri rimwe niturye ubundi tukarya n'uwo mama nawe nyine ntabwo yari yifashije kandi uri kumva ko nawe yari afite abana afite kuba yarera ubwo rero tugataha tujya papa nyine tukajya tumubaza amakuru ye abantu bakatubwira ati nta telefone agira kwa papa nayo yagiraga ubwo rero nibwo mama yaje kuza yaje kongera kugaruka mu rugo yego maze kugaruka mu rugo yaraje asaba urufunguzo uwo mama tutabizi ko agiye ku ishuri umbwira ati mu rufunguzo wenda mfe kuba wenda aho nareba abana banjye ho gatoya mbe nanabitaho kwa ko nyine mama impamvu yagarutse ni uko yari yamenye ko papa yagiye kwa muganga yagiye papa yagiye kwa muganga amarayo imyaka amarayo hafi nk'amezi nk'atatu yego tubaho nyine urukumva ko twa ukwezi kumwe kwashize tuba ku uwo mama mama nyine yaraje tujya mu rugo natashye ngiye nyuma mvuye ku ishuri nyine kwa twa twize kuri nimugoroba nsanga barumuna ba ngeri wa handi twabaga nyine ku yego marambwira ati rero ufata imyenda yawe n'ibikoresho by'ishuri usange mama wawe yaje numubaze se mama yaje kuki yaje nabanje kutumenyesha aya umumama arambwira ati oya ntabwo yaje ngo nabanje kutumenyesha nari mbisi twavuganye numubaze ati se ari he ari iwanyu ubwo rero nibwo twanamanutse njyayo nsanga mama yatetse aradusuza mva mbona duhobera pe n'agahinda kenshi nyine njye kwa ko nyine n'umujinya nari mufitiye yego birumvikana nabonaga arimo nko kutwishushanyaho pe ubwo rero ubwo mama nyine yaraje akajya twitaho uko bikwiye anyenyine ngerageza kumwubaha nk'umubyeyi wanjye nibagirwa bya bindi byose mbishyira inyuma papa nibwo rero yavuye kwa muganga amezi yose ashize yavuye kwa muganga yavuye kwa muganga asanga mama ari mu rugo asanze mama ari mu rugo yari anasanze mama agiye kuzinga imyenda yasubiyeho yabaga mama agenda yarambwiye ati ishi uzarere barumuna bawe uzabiteho mu gihe ntazaba mpari ariko nyine njyewe numvaga mama ari kumbwira ikintu ariko nimenye ibyo ari byo mama nyine ntabwo ari akatubwiye ko arwaye nta nubwo twe tuzi indwara arwaye ubwo rero mama yarigendeye amara noneho imyaka myinshi tutamubona mva kugeza n'iki gihe ntituramubona pe ubwo rero tugiye tuhongera turimuka papa noneho akajya akora murumuna wanjye aza kujya mu bitaro nimba ntabwo kibagabaga niyo yagiye kwivuriza nyine yarahiye umugongo wose mama nyine ajya mujyaho aba ariwe umwitaho papa nawe turasigarana papa aza kunjyana mu cyaro njye na murumuna wanjye naho tuvayo turongera dusubira mu rugo kwa papa murumuna wanjye rero nawe ubwo icyo gihe twatashye nibwo twaje dusanga mama nawe yatashye na murumuna wanjye atabasezeye
yo ubwo rero tugeze mu rugo kwa nyine murumuna wanjye yarumva yarafite inkovi iteye ubwoba cyane ako nyine twatashye dusanga yarakize pe ako umuhungu w'inkovi uyibonye iteye ubwoba iteye n'agahinda yo ni umukobwa umuriki ariko mba azi ubwenge ubona ko mbese ashabutse ubwo rero mama n'undi yarongeye aragenda biyo nitwakongera kumubona tubana na papa papa turera ubwo rero tuba n'undi tuba twaje kongera turimuka noneho twimuka hari igahanga tubayo tumaze kubayo tumenyerana n'abaturage baho papa akajya acururiza y'agataro abantu benshi kuko bavuga ati uyu musaza aruhanya abana biwe na mugore w'abantu nanjye nyere nkiga nkagerageza gutsinda ntabwo nzi ubwenge pe ariko njyewe uko bitewe n'uko mba ntekereza muri mind yanjye ndagerageza yo papa nyine akajya rimwe dushwana akambwira nabi akankubita ibyo byose byatangiye ariko twimukiye igahanga ubwo rero nibwo papa nyine yagiye ku mumama wayita mama keri yaduturenye aravuga ati mva ishimwe yarananiye asigaye none ansuzugura nakivoma amazi kwa ko papa nyine ye n'amazi yabaga ari mu rugo papa yarankubitaga yarambwira ati kuki utavoma amazi mu rugo pe naburaga amazi yo kunywa kwa ko nari nzi ko papa nyine akunda amazi najya kuyavoma nubwo ari kure ariko nkagerageza ubwo rero nubwo nyine papa avuye kundega kuri uwo mumama aramana saba n'imbabazi papa baturiyunga birarangira ubwo rero nubwo naje gusubira mu rugo ndataha ndagenda ndateka maze guteka papa nawe yigira muri ya mirimo ye ataha nimugoroba mbere ubundi papa ntago yatugeneraga ibyo guteka pe yamaga amafaranga nkajya guhaha nkanjye mukuru mu rugo ariko papa twageze hari igahanga papa atangira guhinduka akajya nkubita noneho bikabije akansebya mu baturage ngo ndamusuzugura ibintu byinshi pe bikantera agahinda ariko nkihangana murumuna wanjye noneho we tukajya dushwana akantuka akavuga ati suzugura papa ntabwo wubaha ibintu byinshi papa nyine ariko nyine we kwa ko yabivugaga bumva nta kuntu batari kunange kubimbwira nyine nkihangana nkavuga ati nta kibazo nkamubwira ati se pasi papa ntukajye ubabwira gutyo ngo ndagusuzugura basi ujye umbabare wa murumuna wanjye unkurikira agira ikintu cyitwa iteka iyo akantu gato kabaye arakaremereza ubwo rero nibwo papa nyine yabonye ko nyine ibyo ngibyo bidakoze ngo ndushwane ubwo rero papa nyine ntabwo arakiye mu gitondo njya ku ishuri mvuye ku ishuri ndataha iki gihe ari kuwa gatandatu najye ku ishuri kuwa gatanu nta nimugoroba saa kumi n'imwe ngeze mu rugo nsanga murumuna wanjye yatashye kare yavomye mpita nteka amaze guteka kwa gatandatu buracya bukeye papa yabyuka nk'ibisanzwe ajya kurangura aracuruza ataha saa munani ndashye saa munani ansanga mu rugo mvuye koga papa arambaza ati se nkubaze mvuga ati papa ni icyo ushaka kumbaza namubajije ati papa ni igice ushaka kumbaza papa arambwira ati we mbwira nkubaze mvuga ati nta kibazo mbaze nyine ngiye numvaga ko nyine ari bimwe ari nk'umubyeyi papa arambwira ati ngwino hano ndi mu cyumba cyacu arambwira ati ngwino hano njye gusohoka mu cyumba numva umutima urandiye ariko nyine sinasohoka nkateka mbanze nambaye papa ansanga mu cyumba cyacu nyine kuko icya papa kiri hirya icyacu nacyo kikaba gihirya harimo disitanse nyine yego papa nsanze mu cyumba arambaza ati se waciye imyeyo ari papa wawe papa
ndamubwira ati nyine ako papa uranshaka iki ko njye na njye ibyo ngibyo ntabwo mbizi kwako nyine twabyigaga mu mushinga pe yego nari mbizi suko nari naniwe kumusubiza ariko wagize isoni kubera n'umubyeyi wawe numvaga ari ibintu biteye isoni nyine kandi yaza kuba ari mama wabimbajije nari kumusubiza ubwo rero papa nyine namubwiye ati ako papa ibyo ni ibyo uri kumbaza papa nibwo yaransunitse ngo akubirire nyine twebwe turara hasi pe nta kuntu ya wenda yaba turara ku gitanda mba naraguye hasi kuri sima nkavunika yansunitse ku buriri ngo ku buriri nkubita umutwe ku gikuta ubwo ndamubwira ati papa wambabariye ko yari yanafunzeho ahantu hose afunze narabyutse ndamurwanya pe ndamurwanya kuko ari n'umusaza ya nyine papa nikwaye yaranyine yarafite ubumuga bw'amaso bw'amaso ijisho rimwe ntabwo kenshi yagiraga imbaraga kandi ntabwo yaryaga ibiryo bitera imbaraga cyane ngira ubwoba niwe ati nimusunika agapfa ndamureka ati papa ni igice ushaka kumbwira koko gituma unsunika gutya nk'umwana utabyaye ngatari njye nawe ninde utegeye kundi ati papa ni wowe ntegeka ndabyumva pe ambwira ati ryama hariya ndabwira ati papa ngareka ndyame yamfutse ikiringiti mu maso amaze kumfuka ikiringiti mu maso ankoreye imibonano mpuzabitsina amaze kuyinkorera nyine atararangiza ndamusunika kuko nyine ntabwo nigeze mbona ubwambure bwe nari mfite ubwoba birumvikana ndi no kurira noneho yari yamfutse umuntu mama duturanye niyumva ibyo ari byo kuko nyine bari barashwanye nawe bapfa cyane noneho papa narabyutse mu gitondo pe sinagira n'umuntu mbibwira ndatuza murumuna wanjye arataha asanga ndi koga atashye asanga ndi koga asanga na papa asohotse mu cyumba icyo gihe nyine mbere y'uko yinjira mu nzu papa nyine asohotse mu cyumba vuba vuba arafungura amaze gufungura nyine murumuna wanjye araza arinjira akinjira asanga nyine yumva ndi meze nk'uri kurira ntiyabyitaho abaza papa se papa ishimwe yabaye iki ngo ishimwe ari kumva yarwaye umutwe ariko amubeshye ubwo rero bwarakeye ndagenda ndoga sinagira n'ikintu mvuga ariko nyine nkahora nigunze muri aha no kugira ngo nimvuge niho byaturutse njye nari mva narakundaga kuganira nkunda gutera sitori ariko nyine ibyo byambayeho byatumye nanga abantu ubwo rero nibwo papa nyine yabonye ko nyine nta muntu ubimenye n'ubundi abakomeza yesaga ubwo uri gukora nk'icyo agahita gusambanya njyewe ntabwo na reka nkubwiye pe njyewe ntabwo nkunda kuzerera nirirwa mu rugo pe njyewe mu rugo ni akazi kenshi gahari gahamba njya kuvoma gukoropa utuntu nk'utwo nyine wenda nk'iyo wasangaga ntabwo iyi ngiyo nabaga ngiye gukoropa cyangwa guteka yataga mbwira ni imbereke kambwira ati isezerano urarizi iyo nabyangaga yagendaga ku muturanyi duturanye akavuga ati ndamusuzugura noneho muri karitsiye nayo ntangiye kuba iciro ry'imigani dore urukobwa rusuzugura mva rimwe na rimwe hakaba ntanyura ku bantu bakanshiragura rusuzugura noneho ikintu cyambabazaga kikantera agahinda cyane murumuna wanjye we ntabwo yari azi ukuri kuki utabimubwiye basi umubwira ati cyangwa se niwe wabikubwira n'umumama muturanye ati papa ajya nsambanya ntabwo nari kubimubwira nta nubwo yari kubyemera murumuna wanjye ni uko basi tutari kumwe ngo umurebe ni umuntu pe nanjye ubwanjye agenera ubwoba
cyakoze cyo mvuga nakura mbamba nazavamo umuntu muzima pe yo ubwo rero naracecetse maze guceceka nundi bibakamenyera bwa kabiri ubwo noneho nari ndyamye ari ninjoro araza arambyutse abandi bana bagiye he twese turyamye ari ninjoro araza arambyutse nanga kubyuka arankurura abandi bana batumva nanze kubyuka arankurura njyana muri salo nsanga yasashe uburiri bwe angeze arambwira ati umva narakubwiye ati ujya wemeye ibyo nkubwira nujya wemeye ibyo nkubwira uzajya ugira amahoro ariko ngende umubyeyi wa nta muntu wagenda kurega ngo abyumve ati papa wambabariye ko nararize mpfuka nararize nyine njye ubundi pe ngira imbaraga ko n'uwari wese twahangana ariko narebaga kurwana na papa mwumva nanjye ubwanjye mwumva naba nkoze icyaha ndavuba ndamwihorera arangije arabikora ararangiza ndaguruka ndagenda ubwa mbere abikora ntago navuye amaraso ariko ntago yari menshi cyane ndajya koga arambwira ati ninjye koga iyo yamaraga kubikora yagenda yahitaga asuka amazi akambwira ati noge mpagariki ntabwo yamaraga kubinkorera ngo areke ngende yahitaga ambwira ngo noge nkangirira nko ndoga amaze koga akambwira ati njye kuryama kera kabaye mu gitondo buracya ari ku cyumweru ndabwira ati papa uyu munsi ndi bujye gusenga arambwira ati urajya gusengera he arambwira ati ndajya gusengera mu Kagarama arambwira ati hoya uyu munsi ni ahantu ujya ntago wajya gusenga tutajyanye twese mba nyine yari umukristo pe yakuriye niho yakoreye ubukwe hano muri Kira muri hetorero ADEPR niho yakoreye ubukwe na mama naho yabatirijwe ni naho yabaga muri korali pe ubwo rero papa nyine amaze kubyanga ndabireka kujyayo abandi bana bose bajya gusenga nsigara mu rugo njyenyine maze gusigara mu rugo papa nyine n'ubundi bikomeza nk'uko bisanzwe rimwe ariko kuwa kane tutagiye ku ishuri twara nyine nabyutse nkora imirimo nk'uko bisanzwe ariko nyine nkajya numva mbabara hano mu ntuza hano hano nakora ikintu mva ndababara ubwo rero nibwo papa nanone yarongeye araza arambwira ati ibyo birekuze ndagenda papa yari yarangize nk'umugore we ndagenda ari kubinkorera murumuna wanjye abaraje nimba ari imana basi yajyaga ngo inabare nimba imana yavuga ati reka basi uyu mwana muruhure kuko nawe mfite ikiniga cyinshi numva narira numva basi ubuzima bwanjye ntabwo nyifite pe numvaga n'isi nayirambiwe nkumva nyine numva igisigaye igisubizo cyanjye cyari ukwiyahura ariko nanone najya kubigerageza nkareba barumuna banjye ubwo rero papa nibwo nyine yari kubinkorera barumuna banjye baradufata badufashe papa aba aravuze ngo baradufashe nyine yarikanze cyane ikimara kwikanga noneho ntiyari yafunze icyo gihe ntabwo yari yafunze pe nanjye naramwihoreye ati reka mwihore nimubwiye ngo afunge ndamwihorera barinjira murumuna wanjye yarabibonye arasara ariruka ajya hanze ati papa kuko umwana w'ibyari papa uri inyamaswa papa ndajya kukurega barwaniye telefone Debora asunika papa akubita umutwe ku nzu nakimara gukubita umutwe ku nzu papa mbona
asa nk'uwo ubwo nyine ubwo sinze kuntu nahise mbona abaye ariko papa nyine agomba rwanya nawe muri umunange arasohoka ahamagara umuntu kuri telefoni umuyobozi ahamagaye umuntu nago ahamagaye ubuyobozi ubwo rero nibwo nahise nambara turamanuka twigira kuri uwo mama wa undi nyine w'inshuti yacu maze kujyayo ubwo tugerayo nyine aratubaza iti se nyine twagezeyo nk'ibisanzwe nk'uko twajyagayo mwese mubwira oya ntabwo twese tubimubwira byari biteye ubwoba waravuga ati se nimbivuga ndi n'indi uri mu byumve koko yego ko ukuntu ushobora kureba umuntu ukavuga ati uyu muntu ntabwo iryo kosa yarikora pe ubwo rero nibwo twagiye twicarayo nk'amasaha atatu saa kumi haburaga amasaha atatu ngo saa kumi n'ebyiri zigere ubwo rero murumuna wanjye akajya nkwega nyine akambwira ati wabivuze watoya mfite ubwoba kubera icyo wangaga kubivuga kandi navuga ngo papa yari gukora igikorwa cy'ubunyamaswa kubera umuntu wese wabyumva yakumva ko papa yari nta mutima afite kubera ibintu papa yari yarambwiye ambwira ati nimbivuga ngo barumuna wanjye bazanyaga ntabwo bazabyemera nibwo ubwoba nari mfite ariko nyine muri umunange yambwiye ati nimbivuge ntawe ati numva ntewe ishema nawe nawe ugatika mbivuge yego ntabwo nahise mbivugira aho ngaho muri saro kubera ko nyine harimo n'abana batoya harimo n'abandi bantu nyine ko ntabwo twashakaga kubibwira abo bantu twashakaga kubibwira uwo mumama kuko uwo mumama nawe yari yaragiye mu cyumba cya mama yaramanaga akangira inama mbese nawe mfite ikibazo cyoroshye kidakomeye akangira inama cyangwa akagikemura ubwo rero nibwo twarasohotse namubwira ati mama kera ikintu nshaka kukubwira tuhasohoka hanze arambwira ati ngambwira ni igiki ushaka kumbwira ko numva unteye ubwoba rero kubimubwira ni ukuri narabanjije ndarira ntangira gutengurwa mba mfite ubwoba ahita ambwira ati ufite ubwoba ni iki ugiye kumbwira giteye ubwoba ko wundi ufite ubwoba ambwira ati banza utuzi arabanza aranurisha ndamubwira ati mu makeri hari ibyo papa asigaye ankorera amaze iminsi ankorera muri iyi minsi ati ni ibiki ambwira ati papa amaze iminsi ansambanye yarabyumvise yari afite telefone mu ntoki ihita itakara hasi irameneka pe arambwira ati ibyo nta kibazo yihorere arambwira ati none si ubu kuki utabivuze arambwira ati ntabwo nari kubivuga ni ukuri iyo mbivuga barumuna banjye bari kunyanga bari kuvuga ati nafungishije papa yego baho ati ngiye narabifatiye naranabikekaga kwa kuntu papa yahoraga amubwira neza kandi bahoraga bashwara yo yarasiga kubwira neza ko ari umwana afata neza ingo pe mva ikintu cyose nakeneraga kire ntabwo namwakaga ibya mirenge kuko narebaga ubuzima tubayemo yego ati naba nkozi kose mva nkareba wenda nk'igihe namusabaga ko tagisi nayingurire nabwo bigasaba ko wenda nkoresha n'udutambaro ubwo rero nibwo muri iyo minsi abinkura nyine nibwo nyine nayimwatse ubwo nabigiyemo uwo munsi aribwo nyine badufata ubwo nyine nibwo papa nyine yahise yingurira ariko ntabwo yari azi ko yuko nyine turi bubivuge nagiye mbwira uwo mumama ndabimutekereza uko byagenze n'uko byatangiye uwo mumama ararira amaze kurabwa ati urifuza ko dukora iki ati ngiye kujya nzaruhuke papa nuko agomba kujya imbere y'amategeko akwemera icyaha yankoreye ahubwo ati se muzabahute ahubwo ati niyo byansaba kuva mu ishuri narivamo pe ariko kugira ngo basi nduhuke ku mutima kuko nari nsigaye niheba nkigunga mbese nkumva sinzi icyo ndicyo none se shi murumuna wawe Debora bafata mwari yari amaze gusambanya inshuro zingahe zari inshuro nk'eshanu
ubwo rero nibwo nyine nabivuze ngo twatinze no gutaha, yari yarashyize amasaha yo gutaha nyine iyo twajyaga gusura mu mama nyine, suko wenda na suko nabaga nshaka kuzerera ahubwo najyaga ngo muhunge ngewe ubundi nago nakundaga kuzerera pe najyaga ngo muhunge, niyo namurebaga mu maso numvaga mfite ubwoba. Birumvikana ni inyamaswa ariko mvuga gutyo, nta mubyeyi muzima akora ibintu nk'ibyo ku mwana we. Ni mugoroba nka saa 10:00 nibwo rero abayobozi baje nyine kuri uwo mama mbatekereza uko byagenze mbabwira uko byatangiye hati koko papa wawe ukubyara, bamwe bavuga ati uriya ntabwo ari papa wawe akubyara, bavuga ibintu byinshi ku buryo numvaga nahise numva nazi ukuntu mbaye mu mubiri, numva ndaruhutse mu mutima, numva mbese ni nk'ikintu cyari cyaramboshye numva kimbuye. Murumuna wanjye aravuga ati njye nubwo ari data akwiye kubihanirwa kuko ntabwo nzigera mubabarira. Twaba tubwiye ati muzamuke mutahe nk'uko byari bisanzwe, nabatonganya akababwira nabi kuki mutatashye kare akanabakubita mwihangane mutuze muvuge ati mumusaba imbabazi kwaratashye kuko uko babivuze biba ariko biba. Papa aradukubita aravuga ati kuki mutatashye, dusanga yatetse ati murye turarye, tumaze kurya tuvuga ati papa urakoze umutima mwiza rwose, noneho tujya kuryama ariko ntabwo twasinziriye pe kuko twari dufite ubwoba turi gutitira mu gitondo nko mu masaha 10:00 haje abantu barakumanze ku muryango, ibaze ko bwa ubunyoni bwavuze nataranasinzira nikanuye ndabyuka njya gufungura nsanga ni ba bayobozi twari tuvuganye nimugoroba. Papa barabyutse barambwira ati we mujye kuryama dusubira mu nzu, bavuga ati muze ambara akantu shaka imyenda wambare n'inkweto turagushaka. Ati papa aravuga ati ngo nakoze iki, umuntu umwe aramubwira ati ni ikibazo cy'umwana, ni ikibazo ufitanye n'abana bawe turi hanze pe. Papa aratubaza ati hari ikibazo dufitanye abana ba ati papa ntacyo wenda wabona hari icyo abayobozi bamenye dufitanye pe ariko turi gutita dufite ubwoba nyine ariko papa akagira ngo ni imbeho nyine. Ubwo rero ngo papa bamutwaye mutwara muri panda gare bamutwaye bamugeza ku murenge, ngeje ku murenge na nka saa 3 gutyo baba barampamagaye ndagenda barambaza nyine uko byagenze ndabasobanura ndababwira, maze kubabwira bahita bambwira ati oke nta kibazo urakoze kuba wagize ubutwari bwo kubivuga. Uwo ni Imana niyo yagushoboje pe. Ati nta kundi n'undi niyo mbihisha nta kintu byari kuzambarira. Ubwo rero akanya hasi haza imodoka havamo umunyabuzima arantwara dutega taxi tujyana kwa muganga hariya kuri Isange One Stop Center. Ubwo rero tumaze kujyana twicaraho nk'iminota 30 bamfata ibizami, maze kumfata ibizami ahita banyohereza kuri dogiteri, dogiteri arampima areba ko nta kibazo mfite barampima bihagije pe. Hanyuma arambwira ati oke bapimaga inda na sida oya barebye mu gitsina cyanjye ukuntu meze ariko nyine ibimenyetso byaragaragaraga kuko iyo yabaga ari kunsigamo imiti narababaraga cyane. Ubwo rero nibwo yahise ambwira ati oke ngaho reka nkureke utahe ubwo ibindi bizamenywa n'amategeko. Yego ambwira ati se basi nta gisubizo wama arambwira ati oya genda wowe utahe umeze neza, nta gisubizo twaguha, ibisubizo bizajya kuri ribu. Rero nyine ubwo twatashye tumaze gutaha tukera mu rugo ntago natashye n'amaguru pe. Uwo munyabuzima yanegeye moto njya mu rugo, nageze mu rugo nka saa 3
nsanga mu rugo harafunze urabona banje bari kuri uwo mama nyine bandindiriye turaba mama araduherekeza turataha aduha n'abana be baraturaza ariko nari mfite ubwoba mba mfite ubwoba bwinshi ariko nyine byaje kurangira gutyo ndamenyera ndihangana papa ese byarangiye bite none nimba uza amakuru nago nyazi neza ako nayumvishe mu baturage uwo mama duturanye two mu muwasi yarambwiye ati namenye amakuru yaje arambwiye ngiye mukuru aramamagara yanze guhamagara murumuna wanjye ati ahambaza ati se wamenye amakuru ati oya nago nayamenye yavuga ati ndamubwira ati kubizi se njyamva mu rugo hano ahangaha ati rero namenye amakuru papa wawe bamukatiye imyaka 30 ni ukuri arayikwiye ndamubwira ati se ndamubwira ati n'undi nakundi nyine ndamubwira ati niko nyine ni we wabishakaga ko bayimukate ati ni irengeje mikeye kuko mva ngiye papa naramwanze n'ubuzima bwanjye bwose basi se nk'iyo yabaga kugusamba yayibukaga no gukoresha agakingirizo ni ukuri ko imana abeshye yakoreraga mwana we nenda nubwo yambwiraga ati mama yaradutaye mama n'umugome ya mama n'umuntu mwiza ni ukuri wenda ntekereje nk'ubwo wenda ngeze hano kuko ndi mukuru yego wasanga hari ibindi biwapfaga ku ruhande twebwe abantu tudagakwiye kumenya kandi nabonaga ko ari amakosa ya papa pe yego uko iyo ataza kubara amakosa ya papa nanuba bakitwitaho cyane kandi nagaba dutoranye nk'abana pe ngewe wenda nago wenda navuga ko wenda ndu nago navuga ko nyine nahuye n'ibibazo bikomeye ako gusabira babaje pe ukuri birababaje cyane bari hanze ba tungana ndetse bananduta bahuye n'ibibazo bikomeye ariko inama nagiye abakobwa bagenzi banjye uwo ari we wese apfa kuba ari umukobwa ni ukwirinda nagwe mu bishuko kandi akamenya kuvuga oya kandi ikindi aba agomba gutekereza kabiri y'ikintu agiye gukora ubu ngo ahangangeze aha nita kuri barumuna banjye pe iyo wenda natabonaga nk'umuntu w'igihumbi ngo umuhe ibyo guteka baburaraga ariko nageragezaga nk'uko bikwiye kandi nabikoraga nasiba ishuri pe wenda ishuri narisibye narwaye rimwe nubwo yari malariya umutwe uri kundya cyane ubwo nasibye ishuri ubuse mwiga gute ninde ubishyurira bihagaze bite ubuzima murya gute mubaho gute kandi muri abana batatu ndaza no kukubaza mama byaje kurangira bite se yaje kugaruka byagenze bite kambanze mvuge wenda ibya mama yego mama ntabwo yongeye kugaruka hashize iminsi myinshi nyine nubwo nayibara pe murumuna wiwe mukuru wiwe nyine witwa Jeannette kutubwira ko yapfuye barabimbwiye numva ikintu igashyiranyishe numva nahise nanarira mbese aho ngaho nari mpagaze agati muze gushyingura mama wanyu ntibababwe icyo yasize Gasaro TV